I don't want peace. Nta kuntu njyewe nazajya amazi umugore narangiza abyuka afata ibiryo byose abihereza abana. Njyewe nkajya mu kazi mu gitondo, njyewe nta no kurya njyewe sha. Ngubu njyewe ibingibi njyewe nzajya mbivamo, njyewe nkaguza amafaranga yarangiza akagenda akayahahisha, yarangiza akabirya wenyine n'abana. Umuntu akihariza n'ibyo gukomba, yarangiza akabitwara akajya kubihereza ingurube. Njyewe ibingibi njyewe nzabivamo, nanjye ntabwo njya mu kazi sha. Se papa, ko mbona uri gusa nk'umuntu uri kurira, bimeze bite? Nanjye se ugira ngo ndimo ndarira? Si umuntu uri mu nsanzu urimo kwitonganya, byagenze bite? Oya, nayo ndimo ndavuga ati aka gashati ni keza, ahubwo wabyumvisha nabi. None se wariye? Sha, nariye na bya bindi byari byasigaye, nariye ibisigaye mbihereza ingurube. Sha, na ya safuriya wari uri kuvuga ngo uraje ikombe, nayo nabonye mama yoza ibiryo abihereza ingurube. Abafasha mwakoze nyine, yewe nguze amafaranga ngo ndaje mbahahire nanjye ndye, nimurangiza mwebwe mujye kubirya mwenyine. Ese ntabwo wariye? Ubu se mu kanya butera gatava nyishyize mu kanya uraba wirebera induru. None se ahubwo simbona ari nguri? Ariko va mu nzu. Ese papa, ko mbona uri Mva nyine, mva nyine. Sasa utaza kumubwira ko ndi hano. Bimeze Tujya. None se papa warahari? Papa se? Papa rero ntawe uhari, ariko yambwiye ngo nuza, ngo agiye kujya bari mu nzu, ngo nuza ngo nkubwire yuko ngo adahari. Bishatse kuvuga ngo arahari ari mu nzu, ariko akubwiye ko Yambwiye ngo wewe ngo nuza, ngo si we witwa Butera? Ni Ngo nuza ngo mubwire ko wowe ngo adahari, yagiye mu kazi. None ari hehe? Papa se? Papa ari mu nzu, ariko yambwiye ngo nuza ngo mubwire ko adahari. Niko yakubwiye? Cyane, ndamutegereza. Ahubwo se yagiye kumbwira ko nagiye, akaza mukamutuganira hano hanze, nanjye bakamubona. Ubundi ko mbona uri kumurira cyane, ubashaka kuki? Rero papa wawe yaraje mu gihe cy'umuceri, muhereza n'ifu y'igikoma, ntaranyishyura. Ese kuri se ubwo se wowe kuririrwa ubaza, ubwo se urumva yayaguha amafaranga? Ibintu yazanye yarangiza bikanashira atanabiriyeho, n'ibyasagutse bakabihereza ingurube. Kereka ubwo nugenda ukagurisha iyo ngurube ugakuramo amafaranga yawe, ndumva nkaho ubundi papa we niyo yaba ahari nayo yaguha. Ahubwo niba wumva ubishaka, genda ataraza ngo cyangwa urondere ahangaha. Njyewe mubone ku byanjye. Tekereza. Ahubwo wowe Yabyutse yitotomba avuga ati akwiye guhaha nabwo, kandi ngo nabwo yagujije. Njye ahubwo numvaga abeshya, ari ukugira ngo wenda avuga, kumbi byari ibya nyabyo. Wegene umundebere, injira mu nzu. Rero njyewe Umubwire ko nagiye. Wegenda winjire mu nzu, umubwire ko nagiye. Njyewe rero ntabwo nakorera ubuntu. Wegenda nuza ndaguhereza 500 kwinjira ugasaba. Araguhangaye, araguhangaye. Amezi 3000. Nese 3000, sawa, urama 1000. Nta kibazo, wegenda umubwire. Sawa. Umubwire ko nahari. Kandi uhari. Ntacyo kindi. Genda. Tugende nyine, ubundi byarangiye. Ngiki? Byarangiye nyine, yego ko Mana yanjye. Ariko ubu warwana, ibi ngibi nibyo nakubwiye gukora. Nese ibiki kandi yampaye 1000? Hanyuma si ibyo twavuganye n'ibyo ukoze? Nese ngiye ko yampaye 1000 ngo nze nkurebe, ngo nindangiza ngo nkurebe, ngo wowe nguze ngo umwishyure, ngo arampe 1000. Kandi Hanyuma wowe nta twavuganye n'ijana ko wari akora ibi. bumpe. Twavuganye ko ukora ibi ngibi. None se tekereza, none se nyine wowe muvugane umwishyure, cyangwa se ugurishe ya ngurube bahaye ibyo kurya, ampe 1000 cyanjye. Igihe mwarwana mwakicana, ariko n'ubundi icyo nzi cyo ni uko utari bumwishyure. Nese ibiryo wabihashye ntiwanabiriyeho? Uyu nawe araza arega umutwe n'agatuza ngo aje kwishyuza ngo ibiryo, ngo amafaranga y'ibiryo. Ahubwo kuva gutyo sha. Ahubwo mpa 1000 cyanjye usigare uvugana na papa. Ahubwo Nese si papa washakaga? Umva nkubwire, munzanire hano. Mumukuzanire ni 1000, ibindi birabimbaza mu kanya. Yampaye inka, ubu nanjye ngo narabyaye. Ntabwo nabyaye, ahubwo naroroye. Mu izina rya Yesu. Urwana ntabwo ari urwanjye.